Ariko se mwana, iyo uhaze wumva ko n'ibintu byose ntacyo bikikubwiye? Njyewe se? Sha, iyo mpaze sha mba mfite umutima mwiza. Uteshe bakirida mu zuru kubera kugwa neza. Uriya mukobwa nagize amahirwe. Reka reka. Byarangiye biteze? Ariko ibaza nk'umuntu aje kugusura agakwamira iwawe muri bino bihe, noneho harimo kurya umugabo hagasiba undi. N'amasengesho nabonye ariko ari muri iyi minsi ntakora neza rwose. Amasengesho, umuntu utarasevinze mbere. Sizi kirida Ni zizamarwa ukuvuga ngo n'iki? ukuntu gahunda zimeze, heretswe uweretswe. Utaheretswe Utaheretswe za 2018. Nicyo cyiza pe. Ntabyitege veni. Veni veni. Veni vente. Gutyo na 23 gutyo, kuko iyerekwa umwana ubu. Bashaka nkubwize ukuri, mu nda yanjye ntabwo nari mperutse akaboga. Mfuye kuba nkimira ubwa mbere, numva inzoka irimo iratera iby'inyuma. Ahubwo si ikibazo. Inyama ziraryoha zirakavuga. Nshimye ko Nshimye ko umuntu aziriye. Nshimye ko nziriye. Umuntu ashituye inzoka niyongera kubibaza buri munsi. Imana imbabarire ndazi. Ariko nayo Imana nayo ntaho nyikinze. Imana imbabarire ndayishutse, kuko ntabwo zongera kuzibona vuba. Imana imbabarire. Ariko carega yiteza amapfa. Cyakoze. Irayiteza aho bahahira. Muri iki gihe se shahu wagize ngo biroroshye? Uzi ko bikomeje bityo wajya ubona umuntu ahagaze akikubita hasi utazi ngo bigenze bite. Ukagira ngo ni Ariko muzungu. ibi tuba twivugisha, hari abana basevinze. Ayiwe, saving. Bamubwira ngo mu rugo akumva ntacyo bimubwiye. Bitangira kuvuga ati: "Imana ishimwe narasevinze." Icyumweru kira icya kabiri kijya kuza bati: "Hararyoha sevinze kabisa." Bakavuga se mbere ntiwari uri mu basevinze ra? Imana irabikora. Turajyamo ra? Zirajyamo. Izo ubundi bagira ngo nizo tuzanakoresha, usibye guhabura abaturanyi, zizongera gukoreshwa. Ariko icyiza cya kirida. Icyiza cya kirida. Ariko n'umushyitsi yaza akazireba. Ino gahunda tuyikomeze, twinywera agakoma dusohokana kirida, twirira akawunga dusohokana kirida, ahantu nagucishamo ijisho. Karakara. Kandi baba bazi ngo n'inzu twarayishyuye. Akarakara, icyiza cya landlord wacu se ko nayo yakuyeho? Landlord wacu nawe icyiza cye ntaba ahari, yaba bongeraga bakamufunga. Yari yakiriye, ahubwo bamwongeza imyaka 3. Dufite umu landlord mwiza. Mwiza pe, ukora amakosa bajya kumufungura tugiye kumwishyura neza. Akabakubisa kugira inzu, kugira umu landlord usinda ntako bisa. Kandi akarwana buriya agasinda icyo gihe nyine utu mwese hanyuma umva ubwo ngubwo. Uzi ko rero buriya njyewe tutaraza muri guma mu rugo, ibintu bya siporo sinajyaga nanabyumva. Ayiwe, siporo. Ndumva nabishyushyemo. Siporo ni ingenzi man, siporo ni ingenzi uzabira. Bya bintu by'urubuga rw'imikino by'iki. Abantu batatura noneho bakakubwira amateka ya za Argentine, bakamanura za Portugal, bakamanura bakajya muri Barcelona byose. Akoresha yaguze. Ase Haruna ngo agiye kuza muri Rayon. Shaka agiye kujya muri Rayon. Awe aho bya se. Rayon ngo yaguze, ngo irimo iragura bose, iragura umutoza, imugura rimwe n'umukinnyi kava. N'umutoza yajemo se? Reka reka. Masudi Juma. Nugiye kwitoza? Masudi Juma ntujye gutoza Rayon. Oya. Ndakubeshyera iki? Ubwo Kandi ubushize yarayitoje twari APR igikombe. Ni uzayitoza? APR ifite umuzungu witwa Diri Adiri irimo Aracyayitoza? Izatwara n'ibindi bikombe, sibyo? Izabitwara. Aha tuvugishe ukuri, uwa APR ntiwayitoza, tureke ibintu byo kuvuga. APR ntiyayitoza. Ibintu byose irabifite. Ifite abakinnyi beza, ifite ibikombe byinshi, sibyo? Ifite imyenda myiza, ifite Noneho biroroshye, ni ugufata abakinnyi ukimara kubambika uriya mwambaro, ukabatwara ahantu hamanitse ibikombe byose, ukabereka ati: "Mwakibonye iki ngiki cya shampiyona bibiri na kangahe, bibiri na kangahe, bibiri na kangahe, bibiri na kangahe?" Mu mutwe wabo bahita bumva ko still bazajya bahora babitwara. N'ako kanya. Sha, APR nanjye nayitoza. Mu makipe yoroshye gutozwa, njye uko mbabibona. APR ntabwo igoranye rega. Ujya wumva se bavuga ngo iki n'iki, ngo ikipe, ngo umukinnyi ngo bamuremo amafaranga, kareka. Nicyo cyiza. Ariko ngo uze bya bintu byawe. Uzi noneho ku izina ry'Imana noneho No. uriya mwafande wabo kubyumva man, ariko tekereza ngo ngendana n'uriya mwafande aho umukinnyi wasoza ugura nini, umukinnyi wasoza byajya kwanga, umukinnyi wasibye mu myitozo, njyana na afande tureba umukinnyi we aza mu myitozo. Noneho ahantu ikintu kibi uriya rero muri APR, cyiza cyaho buriya ngo na discipline ni uko byari ngombwa ngo utarasohora umwotsi. Utagupfukirana. Uvuga ngo ugikurura. Ugikura umwotsi mbere yo kuwusohora iretero wayiriye. Iretere. Ariko biba bigoranye. Urumva rero, ariko ni ibintu uba ubona nyine n'amakipe yose. Ariko se APR harya niyo Mavubi? Yego. Si bavanga, Ariko baravanga. sha uri fake. Baravanga. Ngo APR niyo Mavubi. Ahubwo hari igihe abakinnyi benshi ba APR bagaragaraga mu Mavubi nyine, bahamagarwa cyane mu Mavubi, kuko urumva APR ikinisha abakinnyi b'Abanyarwanda gusa. Kandi iyo bagiye guhamagara Amavubi, bahamagara cyane cyane mu makipe ku bakina imbere mu gihugu, bahamagara abakinnyi barimo kwitwara neza. Rero APR nka ekipe ikomeye iba yatwaye n'igikombe, niyo ihamagarwamo abakinnyi benshi akenshi na Rayon Sport. Pirata. Niyo mpamvu rero wanabyitiranya. Bituruka aho ngaho hose. Ariko buriya amakipe ubundi akomeye hano, APR, amakipe akomeye, APR, Rutsiro. Rayon kwisize. Rayon. Ariko namwe rero ugira akavuyo. Oya. Rayon Sport ntabwo rwose. Namwe muyifana, reka nze nkwereke, sibyo? APR sha ku isonga, sibyo? Aya Rayon. Wifata uko ubishaka, sibyo? Reka Reka amakipe. APR, sibyo? APR irakomeye. Gorilla. Oya, uretse ubu amakipe akomeye mu United. Rwanda. Uretse amakipe akomeye mu Rwanda, APR ndabyemera, Rayon, AS Kigali, Kiyovu Sport, Gasogi United, United. Mukura, Mukura. Kirehe, Rwamagana, Burera, Musanze, Nyaruguru. Bugesera se ko utayivuze? Bugesera. Ah, urumva? Rusizi. Rusizi. Muhanga. Kamonyi. Kamonyi. Muhanga rero yanaje ku mwanya wo hasi. Kamonyi. Kamonyi. Urumva? Urumva. Noneho ntuza Rusizi Kibuye. twayivuze. Kibuye. Urumva, Kibuye. Muhazi, uri kubumva? Oya. Nibyo. Reka, uretse dutangire neza. Ubundi amakipe ari muri shampiyona y'u Rwanda. APR. Sibyo? Yego. Rayon Sport, Kiyovu Sport, AS Kigali, Muhanga, Gasogi United. Gasogi Gorilla. United, Gorilla, Rutsiro, Rusizi. Muhabura, Sabinyo. Rubavu. Rubavu, Gicumbi. Gicumbi. Noneho hakaza ntuza. Nyagatare. Sunrise. Sunrise, Nyacyonga. Nyacyonga se FC? Oya. Irimo. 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 Urumva hakaza Muhazi. Ntuza. Kandi ejo hari n'indi yakinnye na Rayon. Gorilla twayivuze. Ehe, ni Gorilla. Gorilla. Gorilla irimo. Rutsiro. Ngoma. Kirehe. Rutsiro. Kayonza. Kayonza Victory. Rwamagana. Rwamagana. Bugesera. Bugesera FC. Iyo ngiyo irimo. Iya nyuma noneho. Iya nyuma, uretse iya Kigali, nyuma, uretse Kigali. Kigali AS irimo. Kigali, Urumva, Nyarugenge, Gatsabo. Oya, ni AS Kigali yonyine. Y'umujyi wa Kigali. Eto Kicukiro, uri kubyumva? Gasha eto nayibagiwe, IPRC, sibyo? RDB. RDB ari irimo? Oya, RDB ntayirimo. Ni Hariya ku Rwanda Gishushu. Revenue. Wapi, Rwanda Revenue irimo. Rwanda Revenue. Noneho reka njye nagiye nzumva ku maradiyo ari nyinshi man. Hari n'ikipe bavuze noneho ejo bundi, yariko yahise ngira ngo imanuka. Hariyo bavuze ejo bundi, ikipe bavuze yuko irimo gushaka n'abakinnyi bo muri Rayon Sport, yitwa gute mana? Rompu. Rompu. Niba ari Rompu. Oya, ahubwo ni Sarumatoro. Samuto. Oya, Sunrise. Ah, ah, Sunrise. Sunrise. Sunrise irimo. Urumva mu batoza noneho uramuzi witwa Kasambongo Andire? Ndamwemera njyewe. Naramwumvise. Ubundi mutoza numvise Ariko wowe nabi. ubundi wowe ubizi neza. Yego nyine hari umutoza numvise. Masudi Juma. Uwo nguwo witwa ngo Adil wanuzi. Adiriye. Adili. Amisigara. Hategeka Imana. Tegeka Imana watoze ihe? Gicumbi. Yego. Urumva iya Karemye. Gikamye atoze ihe? Iya Karemye atoza nimba ari iki? Nyine. Atoza Rwamagana. Rwamagana. Urumva? Ndamwibutse. Abo ni abatoza. Hari n'abandi benshi benshi, hari n'abaza Marine na za hehe. Marine ni mbi. Gusa cyo ko ibyo byose, ubundi mu Rwanda ikipe ni Rayon, urumva? Oya, perisha, reka ubundi ikintu nkundira mwebwe abareyo, muratwubaha, nicyo cyonyine. Tubaha se? Nicyo cyonyine pe, muratwubaha. Ejo ni mwaratwibye ku munota wa nyuma. Tubibase muri abahe? Umva nkwereke nga we muri APR nawe bakinnyi wumva mwagura, ngewe kankwereke bambwiye ngo Reka twebwe mitemo. APR Bambwiye ngo twebwe mitemo. twebwe. Rayon Sport bahita bagura, urumva? Okay, Jacques Tuyisenge, we vuga Jacques ngo Tuyisenge. kugira agasopo gasopo. Gasopo se ki si amafaranga? Amafaranga, ngwino, amafaranga mufite mu yo kugura ntuza. None se aba Abanza Baruvumu mwarabatuguriye se? Mwarabatuguriye? Bande? Baruvumu mwarabatuguriye? Bariya se? Bamwereke twaguze, mwarabatuguriye? Mani, wikikiri. Bakwiza Olivier. Wikikiri, wowe wikikiri gita. Uretse gato, Bakwiza Olivier mwarabatuguriye, sibyo? Basubije Ernest mwarabatuguriye? Mani, uri kunkoroga mu bwonko. Banza unyumve neza nyine icyo nshaka kukubwira, sibyo? Mwigeze abantu. Mwebwe ikintu cya mbere mugomba kumenya, sibyo? We fata ubundi nkawe ari wowe ugiye gukora recrutement. Muri Rayon Sport mu izamu ni Kwizera Olivier, ni uwacu, urumva? Tuhita tugura. Se hari umubatse ko mubango ni uwanyu, ni Niyo uwanyu. banza ubyumve neza ko umuzamu w'ikipe nationale ubanzamo, urumva? We, ikipe nationale? Urumva, nationale nyine. Mani, wabonye abapeti ejo bundi bari kubanzamo. Ni uko yari arwaye nyine, yari yagiye gusura famille, uretse ngo Aya! uretse ariko se wisakuza. Nyine hari abasura famille se, ni hari nyine abasura. Wisakuza, nyine wisakuza, yari ari busy, yari yabuzeho gato, niyo mpamvu hagiye muri muzamu wundi. Cyane, imbaraga Uretse uriya wumva, mubura Rayon, uba muragowe. wumva umukinnyi tugomba kugura wundi, umuntu witwa Mutsinzi Ange. Mumugura he? Tumugura muri APR, tukaguramo umuntu witwa Mborenga Fitina. Ayiwe, Mburenga ze ni Tukagura Mangwende. Ikipe gatatu yose tukaba turahafite inyuma couloir yose, ubundi tukaba tugura abanyamahanga gusa. Reka, musigaje kugura n'aba Messi n'aba Ronaldo Messi, n'aba Messi wabyumvise Neymar. Rega Messi ibiganiro byari byatangiye, urumva? Byari byatangiye bipfa haburaho akantu gato, ni uko uriya mutoza ahise yegura. Rero twebwe we APR baganira. APR ibintu nk'ibyo ntabwo tujya tunabibasha pe. Niyo mpamvu wakomeje kumbwira nkana nakwihorera. Reka turebe résultat icyo bizajya bitanga. Muragura ngo muragura. Nese mwegase murashaka kugura abantu? Twe turihagije, abo dufite barahagije, ahubwo mutubwire tujye tubatizaho. Kandi twe tubatiza, ahubwo tubahereza abakinnyi. Mwe mudutiza. Hari abajama benshi bataka mwadutwaye, mwarabatwaye. Ba Manzi bose mwarabatwaye, mubavanye muri Rayon. Abo ba Ange Mutsinzi mwarabatwaye, mubavanye muri Rayon. Nkubwiye n'abandi benshi, ba Sefu mwabakuye muri Rayon. Ese waza uvuga iki? Hanyuma se abo bose uri kuvuga nta makontara bafite? Nyine barayafite, mwakanyije iby'amafaranga, mwerekana yuko nyine amafaranga, nyine amafaranga. Ibikorwa nibyo byiza, ibikorwa biruta amagambo, sibyo se? Ubwo rero ibyo biba bihagije. Gereza n'agakoma ninywera, ubundi ubu turavuga iby'iki? Hasi ubundi turashyira mu mutwe. Zana ikarita kwanza twikine, zana ikarita nongere ngukome. Warayibonye nimugoroba sha. Ubundi wowe ikintu utazi, umva, gukina amagande, umva mubwire, gukina amagande bisaba timing, ukamenya ngo Nakurajemo bino, genda. Bine bine none se nkubaze, ntabwo nagushaze? Ese uyu nakubwiye kubika igikoma muri firigo? Nese wagira ngo mwana gihora gishyushye? Cyabaye barafu gusa n'ukongera guteka mu muriro. Zana ngenda kimwe, ngenda uko wowe wowe zana kuraho icyawe, we ujya koroshya woroshya, ngenda kimwe ari barafu.